Kurambagiza birangira umunsi mwatangiye urugo, ariko gutereta byo bihoraho. Abantu benshi bazi ko gutereta birangira, ariko ni umuco dukwiriye gusigasira. Nubwo waba waramaze gushinga urugo, ukwiye guhora utereta uwo mwashakanye. Icyo kintu ni ingenzi cyane kuko kizatuma umubano wanyu uhoraho. Ntabwo kumuha impano byarangiye wa munsi mwarambagizanyaga, oya. Nta nubwo kumuhobera byarangiye icyo gihe, ntabwo kumuterura byarangiye icyo gihe, ahubwo ni ikintu gikwiriye guhoraho. Kumusekera, kumubwira ko umukunda bikwiriye guhoraho, ntabwo bikwiriye kuba iby'igihe gitoya, oya. Mwaba muri mu myaka 30, mwagerana mu myaka 40, mwaba mushaje abana banyu mwarabashyingiye, ayo magambo meza y'urukundo, uwo mutima mwiza wo kubabarirana, uko guhora umutereta, umuha impano bihoreho.